Dukomeze. Kawe tuzi uyu yaramwomeka. Ready, ready, yara. Ahangaha rero ngo muri kubibona nk'uko tuyibonye muri ako gace gakurikira, aka ngaka gakurikira, uyu mugabo arimo arirukankanwa cyane rwose, yakaze byakaze, arabona ibintu bikomeye. Uyu ni umucuruzi nyine w'ibiyobyabwenge. Yari yabwiye boss we ati: "Nyamuneka hagarara hamwe, wewe wikwitera muri biriya bintu, ndabyikorera, humura, ingari ndaje kubera ukuntu ndi umuntu w'umugabo." Mu gihe akishoramo rero, ntabwo yari azi ko iyo polisi yamaze kumenya amakuru kare, birangira polisi imwirukankanye, iramuvudukana. Hariya twabanje kubona arimo ajugunya ibintu mu isoko, iki, arinda atungukirana hano rero. Ubundi kugira ngo uriya mugabo yirukanke, ubundi bari no kumufata mu buryo butari kwiruka. We rero aho yari ahagaze aho ngaho, igisambo gikuru, boss wabo, wa wundi twatangiye abona ari gukubita abirabura, yamaze kubona ari uko yamaze kubona babafashe, ahita arasa isasu kugira ngo uyu mugabo abashe kwiruka. Ariko nk'uko n'ubundi yirutse, ntabwo uyu nguyu, uyu ni umusaza, abandi barimo bamwirukanka ni abasore. Mu gihe rero arimo yirukanka, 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 wihanganirwa giripe. Buri muntu wese ushaka aya mazina yandike muri comment, abaze ngo iyi filimi yitwa guki, ndetse mbimubwira mu buryo bworoshye cyane. Uyu mugabo rero nubwo yarimo yiruka, yagize imbere asanga bamutangiriye, yagiye ruguru asanga bamutangiriye, hepfo bamutangiriye, birangira bamufashe. Bamufashe rero baravuga ngo tumufunge, reka reka, ahubwo reka kino kigabo kugira ngo bigende neza tukirasi. Birangira bacishe, hanyuma rero batangira kwihorera. Biriya byihebe bamaze kubona yuko bamaze kurasa ikigenzi cyabyo, bamaze kukirasa, bamaze kugikuraho nyine gipfuye, ibyihebe birarakara cyane. Boss wabyo ararakara cyane, arababara, ndetse yaje no kwihorera, arihorera, arihorera bya danger. Abapolisi bose bamwiciye umuvandimwe we, arabica, arabica hafi yo kubamara. Buri muntu wese ushaka iyi filimi yandike muri comment, mubwire ngo iyi filimi yitwa gutya, mubwire n'aho yayibona mu buryo bworoshye. Cawu cawu, Imana ibarinde.